Bakristo bene data aho muherereye hose turabashuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Turasuhuza abari mu Rwanda, abari mu Burundi, abari muri Kongo, abari muri Uganda, abashobora kumva ururimi dukoresha rw'Ikinyarwanda. Tuzi ko hari n'abashobora kutwumva bari muri Tanzania, muri Kenya, mu bihugu byose bya SADC. Turabashuje mwese. Dufite inshuti muri Zambia zidukurikirana, dufite inshuti muri Mozambique, dufite inshuti mu Burayi, mu Bubiligi, dufite inshuti muri Amerika zidukurikirana, dufite inshuti muri Australia. Mwese aho muherereye tubaha ikaze, kandi hari abashobora kutwumva vuba, hari n'abazatwumva mu kindi gihe kiri imbere. Mwese tubaha ikaze muri uyu mwanya kugira ngo dufatikanye ijambo ry'Imana Imana ashyize ku mutima wacu muri aka kanya. Uko bisanzwe akaba ari Pasiteri Theoneste muri hano ugarutse kugira ngo tubane muri iki gitondo cy'uyu munsi. Turashimira Imana cyane kuko iduhaye uburyo. Imana ibaho umugisha. Bidatinze ndagira ngo dusome ijambo ry'Imana muri Yohana ibice 14. Turasoma ku murongo waho wa 7, ibice 15, umurongo wa 7, turasoma no wa 8. Yohana ibice 15, umurongo wa 7 no wa 8. Aravuga ngo nimuguma muri njye, amagambo yanjye akaguma muri mwe, musabe icyo mushaka cyose muzagihabwa. Ibyo nibyo byubahisha Data, nuko mwera imbuto nyinshi mukaba abigishwa banjye. Imana ishimwe cyane kubwira ijambo tumaze gusoma, kandi turizera yuko Umwuka Wera dushoboza kuryumva neza uko dukwiye kuba turyumva. Twese tuzi ko turi mu bihe bya Pasika, ibihe twibuka urupfu n'izuka by'umwami wacu Yesu Kristo, waje mu isi kutwunga n'Imana, waje mu isi kuduhuza n'Imana. Biriva ko twarahabye, twaragiye kure kubera icyaha cya Adamu. Inyoko muntu yose yari yarokamweho n'icyaha cya Adamu, bituma umubano w'umuntu n'Imana ucika. Bituma Imana rero yagiye ishyiraho uburyo butandukanye bw'ibitambo n'ubundi buryo bwinshi bwo kongera guhura n'abantu. Ariko Imana ishimwe ko ibitambo by'amasekurume, amaraso y'intama n'inuma n'ibindi byose bitashoboye kuzanira agakiza umwana w'umuntu. Byatumye Imana itanga umwana wayo w'ikinege aza gupfa mu cyimbo cyacu kugira ngo atwunge n'Imana. Ntabwo turi buganire cyane ku bijyanye no gupfa no kuzuka bya Kristo, nubwo abantu bazabyumva mu matorero cyangwa aho basengera hirya no hino. Ariko nagira ngo tuganire ku magambo amwe yavuzwe n'umwami Yesu Kristo mu gihe cye cya nyuma, amagambo asa n'umurage, amagambo yavuze mu minsi ye ya nyuma. Amagambo yagiye yibanda cyane cyane avuga ku rukundo, avuga ku mahoro, avuga mu kwera imbuto, avuga mu kuba umwe. Ya magambo umubyeyi asiga araze umuryango we kugira ngo umuryango we uzakomeze kubaho, kandi abantu bazakomeze kwibuka ko ari umuryango koko ukomoka kuri runaka. Ayo rero ni amwe muri ayo magambo yasize nk'umurage umwami wacu Yesu Kristo kugira ngo tuzagenderemo. Niyo ngira ngo tuganireho muri aka kanya. Natuyemo ijambo rimwe gusa ryo kuba muri we. Mu magambo yavuzemo n'ijambo abwira abigishwa, aravuga ati mugume muri njye, mugume muri njye. Nimuguma muri njye nibwo muzashobora gukora ibi n'ibi. Nimuguma muri njye nibwo abantu bazabamenya ko muri abanjye. Nimuguma muri njye. Nkagira ngo turebe amagambo ngira ngo nk'atatu, ntabwo nza gutinda nk'uko bisanzwe.
hanyuma ku magambo atatu turayavugaho twihuse, hanyuma dusenge. Imana ibaho umugisha. Ndifuza ko kuri uyu mugoroba twihuta, hanyuma tukaza no gusengera ibyifuzo, nubwo tutari buvugane n'umuntu uri wese, ariko ndagira ngo turaza kusaba Imana ituyobore, dusengera ibyifuzo bitandukanye biri mu mitima yanyu, kugira ngo Imana ibabere igisubizo. Reka ijambo rya mbere turavuga ngo ni iki kizagaragaza ko uri muri we. Kuba uri muri Kristo bitandukanye no kuba uri mu itorero cyangwa mu rusengero cyangwa mu idini runaka. Biratandukanye cyane, nubwo bifitanye isano ariko biratandukanye cyane, kuko ushobora kwitwa umunyetorero, ukitwa umunyedini runaka, ariko utari muri Kristo ntacyo kumariye, nta nyungu namba wabibonamo. Ushobora kubivanamo inyungu zifatika, inyungu materiyeri, inyungu z'icyubahiro, inyungu z'izina. Hari abantu bagira amazina menshi bahabwa n'amadini cyangwa amatorero yabo, bakashaka ko banayabita yose nta na rimwe wibagiwemo, bakagira wenda se n'izindi nyungu runaka babivanamo. Byose ntabwo ari bibi, ariko ntabwo bikwiye kurangirira aho ngaho ku nyungu zo mu isi gusa z'igihe gitoya zizarangira, kubera ko inyungu ziri mu kugira Kristo muri wowe zitandukanye cyane n'inyungu materiyeri. Kuko inyungu materiyeri ni inyungu z'igihe runaka zikarangira, ariko inyungu spirituweri ni inyungu z'iteka ryose. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Rero turebe ibizagaragaza kuri muri we. Ijambo rya mbere biravuze ngo nuko ijambo rye rizaguma muri wowe. Ijambo rye kuguma muri wowe ntabwo bisobanuye kurifata mu mutwe gusa, hoya, ahubwo ni ugukora iby'iryo jambo rikubwira, ukemera kuyoborwa naryo mu mibereho yawe ya buri munsi. Kandi aha niho ubukristo buri. Ndagira ngo mbabwire sitoke y'ubukristo, ahantu wajya ugasanga ubukristo, ahantu ubukristo bubarizwa, ahantu buba, ntabwo ari kubaririmba, ntabwo ari kubasenga cyane basakuza, ntabwo ari kubabwiriza cyane cyangwa se abantu benshi. Oya, ahubwo ubukristo isoko yabwo aho buri, aho bubarizwa, ni ukwemera kuyoborwa n'ijambo ry'Imana mu mibereho yawe ya buri munsi. Ukemera ko ijambo ry'Imana rigutegeka, ukemera ko rigira ububasha ku buzima bwawe, rikakuyobora, ukavuga icyo rikubwiye, ugakora icyo rikubwiye. Ubwo nibwo bukristo. Ntabwo ubukristo ari amagambo, ari idini, ari ukubatizwa, ari ukugira izina. Oya, rwose ibyo ngibyo nimba ari byo wabagamo, waribeshye, warayobye. Ubukristo ni ukwakira ijambo ry'Imana, ukwakira Kristo, ukemera ko akuyobora kandi akagendera nawe. Abantu benshi bahisemo kuba abakristo bo ku munwa gusa, ariko ubukristo bugomba kuza ku munwa buturutse imbere mu mutima. Imana ishimwe cyane. Ubukristo bugomba kuza inyuma ku mubiri, bugomba kuza inyuma mu kanwa, ku kanwa kawe, ariko buturutse imbere mu mutima wawe, buturutse imbere mu mutima wawe. Kuko umutima wawe niwo ukwiye guhinduka. Umutima wawe nuhinduka, n'umubiri uzahinduka, n'ibyo uvuga bizahinduka, n'ibyo ukora bizahinduka. Imana ishimwe cyane. Icyo ni ijambo rya mbere. Ijambo rya kabiri, nibiba bityo biravuga ngo muzaba mushobora kugira icyo musaba cyose kandi mukagihabwa. Imana ishimwe cyane. Tugeze rero kuri point abantu benshi cyane bakunda cyane kandi bakunda kuzana imbere y'ibindi byose, yo gusaba icyo bashaka
akavuga ati ndi umuntu w'Imana, narakijijwe, nkwiye gusaba Imana ibi n'ibi, Imana ikwiye kumpa ibi n'ibi, ndi umwana w'Imana, umwana w'Imana ntakwiye gukena, umwana w'Imana ntakwiye kubaho nabi, umwana w'Imana ntakwiye kugenda n'amaguru, umwana w'Imana akwiye kugira imodokari, akwiye kugira inzu yo kubamo, akwiye kugira ibyo kurya bihagije, akwiye kwiga. Ibyo byose nibyo koko, umwana w'Imana ntakwiye kubaho adafite ibyo ngibyo. Ariko se koko uri umwana w'Imana? Uri umwana w'Imana se koko? Wavutse ubwa kabiri, wemeye kuyoborwa n'ijambo ry'Imana. Rega ibintu by'Imana ni ku murongo, bigenda ku murongo, ni procedure. Ntabwo wabicamo kabiri ngo usimbuke ukoreshe shortcut ngo uvuge ngo nzatangirira kuri birindi nabyo nzaba mbikorera imbere. Oya, ugomba gutangirira aho ugomba gutangirira hambere, nkuko twamaze kuhabona. Icyo gihe uzaba ufite uburenganzira, kandi ikigaragaza ko uzafite uburenganzira nuko iriya ntambwe ya mbere iyo wayiteye yo kwemera kuyoborwa n'ijambo ry'Imana rikaba umutima wawe, rikakuyobora, rikakuganza, rikagutegeka. Icyo gihe uzaba uyoborwa n'ijambo, uzaba uyoborwa n'umwuka, kuko umwuka ni we jambo. Haleluya. Uwo mwuka rero nakuyobora, azanakwigisha, si ukuvuga gusa, si ukuririmba gusa, si ugusenga gusa, azanakwigisha gusaba Imana ibikwiriye, kuko abantu benshi basaba Imana ibidakwiriye, kuko babisaba bari mu mubiri, bagasaba bayoborwa n'umubiri, bagasaba bayoborwa n'irari ry'umubiri. Ariko nuyoborwa n'umwuka, umwuka azakwigisha uko ukwiriye gusaba. Bibiliya iravuga ngo umwuka atunihira iminiho itavuga, kisha ibyo dukwiye gusaba Data. Imana ishimwe cyane. Nugera ku rwo rwego uzaba ufite ubushobozi bwo gusaba, kandi icyo usabye Data gikore. Haleluya. Imana ishimwe cyane, kuko uzaba udatwarwa n'umubiri, uzaba utwarwa n'umubiri n'inyama gusa, ahubwo uzaba utwarwa n'umwuka w'Imana. Imana itugirire neza, Imana idufashe. Nibuka Eliya umunsi ngo abahanuzi ba Bayali n'abashera by'ibigirwamana byose ngo bari benshi cyane, ngo bari ibwami kwa Ahabu, barya bagahaga, barira ku meza y'umwami, ngo bakamuhanurira ubuhanuzi butari bwo bupfuye. Ariko ngo Eliya arababara cyane, asaba Imana gufunga ijuru. Imana irarifunga, aravuga ati ntabwo imvura izongera kugwa habe n'ikime, kereka igihe nzategekera. Imana koko irabyumva, irabyubahiriza, izana ingufuri, ijuru irarifunga, abantu bicwa n'inzara, kuko yasabye. Ntabwo yasabye ibyo kwishimisha, ntiyasabye ibyo kwishyira hejuru gusa, nk'uko abantu benshi muri iki gihe basaba, bagasaba amazu, bagasaba amodokari, ibitangaza, ariko badakwiriye batanabikwiriye. Nimba ukeneye inzu uzayubake nk'uko n'abandi bayubaka. Nimba udakijijwe, nimba utemeye kurwa n'ijambo ry'Imana, ukaba ushaka inzu, uzagenda ushaka amafaranga nk'ako abandi bayabona batanakijijwe, uzuyubake. Nimba ushaka kujya muri Amerika n'i Burayi, hari n'abandi bajya badakijijwe. Ariko ntugafate umwanya wawe w'ubusa ngo urasaba Imana, kandi wowe ubwawe utarahindutse, ijambo ry'Imana ritari muri wowe, umwuka w'Imana atakuyobora gusa, ukifuza ko Imana igukorera ibitangaza. Ibyo nibyo abantu benshi muri gihe bifuza, ariko binyuranije n'ukuri kw'ijambo ry'Imana. Ijambo rya gatatu riravuga ngo muzaba mwubahisha Data. Kimwe n'abantu cyangwa se ababyeyi cyangwa se abana beza bakora ibyiza, igihe cyose bahesha ababyeyi babo icyubahiro. Iyo abantu bavuga ngo uriya ni mwene runaka, turamuzi se ni runaka, uriya mwana ukora neza, uriya mwana uvuga neza, wubaha, uriya mwana wiga neza, ni mwene runaka. Igihe cyose bavuga umubyeyi, ntibajya bavuga umwana. Icyo gihe rero niyo mpamvu Yesu yavuze ngo nimukora ibyiza, mugasaba neza, ijambo ryanjye rikaguma muri mwe, muzaba murimo mwubahisha Data. Nuko rero nkuko ari principe, umwana wese wubahisha umubyeyi we,
umubyeyi yakora ibishoboka byose akagurisha n'ibyo afite, ariko agashobora kwita ku mwana we kugira ngo yige neza, kugira ngo agire ubuzima bwiza, kuko nawe amuhesha icyubahiro. Imana ishimwe cyane. Oh haleluya. Nimba wubahisha Imana mu mibereho yawe, mu buzima bwawe, Imana nayo izakubahisha, Imana izaguhesha icyubahiro, Imana izagushyira hejuru. Abantu bashaka ko Imana ibashyira hejuru ariko bo batayishyira hejuru. Abantu bashaka ko Imana ibahesha icyubahiro ariko bo batayihesha icyubahiro. Imana itugirire neza, Imana itugirire neza. Oh haleluya. Nimba ushaka icyubahiro cy'Imana, hesha Imana icyubahiro. Ca bugufi, garagara nk'umukristo, era imbuto zikwiriye koko, nibwo Imana izakubaha ikagushyira hejuru kandi ikaguha umugisha. Ni ibintu biri automatique, birikora ni automatique, birikora. Nuhesha Imana icyubahiro, ugahesha izina ry'Imana icyubahiro, Imana nayo izaguhesha icyubahiro, izagushyira hejuru, izagusumbisha amahanga yose, niko ijambo ryayo rivuga. Ariko abantu bashaka muri ibi bihe, bashaka ko Imana ibahesha ibyubahiro, bashaka ko Imana ibashyira hejuru, ariko imibereho yabo, ibyo bavuga, uko babaho, ibyo bakora, Imana itagaragara muri bo. Bene data, Imana ibagire neza. Mu gusoza, nagira ngo nkubwire ngo jya muri we, nibwo azagushoboza kuguma mu ijambo rye, ni nabwo azagushoboza, ni nabwo uzashobora kugira icyo usaba cyose mu izina rye ukagihabwa, kandi uzashobora kwera imbuto nyinshi, kuko nta shami ryakwera imbuto ritari ku giti. Kandi niwera imbuto nyinshi, uzaba umwubahishije na Data, nawe azakubahisha. Ubwo ni conclusion cyangwa se ni uburyo ngerageje gusamariza inyigisho yanjye ngufiya. Nuko ibanga naho riherereye, guma muri we neza, umwubahishe, ukora ibyo akubwira, ijambo rye rigume muri we. Icyo gihe uzasaba ibyo ushaka byose azabiguha, kandi ntabwo abeshya. Imana ntibeshya, Imana ntibeshya. Ibyo Imana yavuze byose Imana irabikora. Nuguma muri yo, ijambo ryawe rikaguma muri yo, ugakora uzasaba ibyo ushaka izabiguha, kandi uzera imbuto nyinshi, kandi mu bihe byose. Imana itugiriye neza, Imana idufashe muri ibi bihe bya Pasika. Bibiliya yavuze ngo ni mu bikora gutyo nibwo abantu bazamenya ko muri abigishwa ba Kristo by'ukuri. Imana itugirire neza. Abantu bazamenya ko turabigishwa ba Kristo kubera yuko tumuvuga gusa. Abantu bazamenya ko turabigishwa ba Kristo gusa kubera yuko tugendana Bibiliya n'ibitabo by'indirimbo. Ntabwo abantu bazamenya ko turabigishwa ba Kristo gusa kubera ko twita ba pastori cyangwa ba musenyeri. Ntabwo abantu bazamenya ko turabigishwa ba Kristo gusa kubera ko turi ba bishop cyangwa ba apotre n'abandi. Abantu bazamenya ko turabigishwa ba Kristo kubera ko dusa nawe, tuvuga nawe, tuvuga nkawe, dukora nkawe, tubaho nkawe. Imana ishimwe cyane bene data. Kandi ibyo ngibyo nibyo bizatuma n'abatazi Yesu, n'abatamumenye, n'abatazi Imana bahindukira, bavuga bati dukeneye kumenya Imana y'abari abantu, Imana yabo. Reka dusenga Imana. Imana idufashe, kandi bizatuma Data aduha icyubahiro mu mibereho yawe ya buri munsi. Imana ibaho umugisha. Turarangije. Navuze ngo uyu ni umunsi ngira ngo dufate iminota mike cyane dusengere ibyifuzo biri mu mutima wawe. Ntabwo dushobora kuvugana ngo bimbwire, ariko wowe wumvishije ubutumwa, hari mu minsi ya vuba aha, hari mu gihe kizaza, mu myaka izakurikiraho, ubutumwa tuvuga kuri uyu munsi n'isengesho tugiye gusenga, icyifuzo uzaba ufite cyose, cyaba ari icy'uburwayi,
cyaba ari cy'imibereho isanzwe ya buri munsi cy'ubushomeri, cyaba ari cy'abana, ufite abana bakunaniye cyangwa se ufite abana barwaye, ufite se umugabo udashobotse cyangwa umugore udashobotse, urugo rugiye gusenyuka cyangwa se rwaranasenyutse, ukeneye ko Imana igusanira, ukeneye ko Imana ikubakira, tugiye gusenga Imana. Ufite uburwayi abaganga bavuze ko budashoboka, wabuze urubyaro, wabuze epfo na ruguru, ubuzima bwarakunaniye, ibintu byose ntibigenda neza, ibyo ufasheho biragucika, inyatsi ihora mu mirimo yawe ya buri munsi, ariko tugiye gusenga mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo ukuboko kw'Imana gukomeye, kuko kw'Imana gukomeye, biravuze ngo tuzasaba ibyo dushaka byose Data azabiduha nituguma mu ijambo rye, twakubye Data tubwira ibyo tuzasaba byose Data azabikora. Ndagira ngo rero watuza akanwa kawe dufatanye gusenga, kandi wizeye, turizera ko Imana yumva kandi ikora ibitangaza. Reka dusenge. Mana, mu izina rya Yesu Kristo Nazareti, dusengeye umuntu wese wumvishije ubutumwa kandi wizeye yuko iri sengesho hamwe n'iri sengesho ibintu bye bishobora guhinduka, uburwayi bwe bushobora gukira mu izina rya Yesu Kristo Nazareti, urugo rwe rushobora kongera kubakwa mu izina rya Yesu Kristo Nazareti, abana bamunaniye bashobora kongera kugira umutima mizima mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, ibibazo afite mu kazi bishobora kubonerwa ibisubizo, ubushomeri, inzara, ingorane z'uburyo butandukanye, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti turazirukana mu mibereho ye, mu buzima bwawe uhereye none. Wowe wizeye, wowe ufatanije nanjye gusenga muri uyu mwanya, mu izina rya Yesu, rambura ukuboko kwawe Mana, umukize indwara iyo ari yo yose, yaba ari umutima, yaba ari kanseri, yaba ari diyabeti, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti turagusengera muri aka kanya, ukuboko kwawe kw'Imana, ukuboko kw'Imana gukore ku buzima bwe, amaraso yahumanuke, ingingo zayo zihumanuke, bwaba ari ubumuga bw'amaguru, bw'umutwe, ubumuga bw'amaboko, ubumuga ubwo aribwo bwose, indwara zose, ibifu, imyijima, mu izina rya Yesu, impyiko, turirukana izo ndwara zose muri aka kanya, turategeka ukuboko kw'Imana gukora ku buzima bwawe. Oh, haleluya! Kandi imibereho yawe yose imigende neza mu izina rya Yesu. Turirukana inyatsi, turirukana ibihombo byose mu mibereho yawe. Urakoze Mana, kuko ushobora byose, kandi ubishe gusenga kwacu, kandi ubaye igisubizo cy'umuntu wese, bikamubera intangiriro y'ubuhamya bwe yo kukumenya no kukwizera, kandi n'abakwizeye bakarushaho kugukomeraho no kukuramya no kukuvuga ibihe byose. Urakoze kubyumvishije mu izina rya Yesu, amen. Murakoze. Imana ibahe umugisha bene data, bavandimwe yaho muri hose. Turarangije kandi turizera ko Imana ari igisubizo. Imana twizera ni Imana nzima, ni Imana ikora ibitangaza. Uko bisanzwe iyo turangiza turababwira tuti muduhe umuganda rwose, turawubasaba twivuye inyuma, bituvuye ku mutima, tumuduhe umusanzu wo kudukorera subscribe gusa kugira ngo mudushyigikire. Dukeneye byinshi kugira ngo uyu murimo twatangiye ubashe kwaguka, dushobore kugera kuri benshi bishoboka, tuve no muri ubu bwihisho, tujye tuvuga tugaragara, abantu batubone, nabyo ntabwo ari bibi. Imana ibahe umugisha. Mudukore subscribe, mukore share, mukore comment, mukore like. Ibyo byose nta kintu bitwaye kubikora, ni ukujya munsi iyo audio gusa, ahantu ni subscribe ugakoraho gusa, ugakanda n'akanyenyeri, ugakora comment na share. Nta kintu bitwaye, uzaba udushyigikiye, uzafasha umurimo w'Imana, kandi nawe bizagufasha kujya ubona igihe cyose kizeho ubutumwa, ukabubonera ku gihe. Imana ibahe umugisha. Amen. Amen.